umusore bashingira ku mbaraga afite ndetse n'uburyo azi gukina neza ku buryo umusaza uri mu kigero cye atapfa kubishobora. Abavuga ko ari umusaza kandi nabo ni ibyerekeranye n'uburyo abivugamo ndetse n'uburyo agaragara, dore ko nawe adatinya kuvuga ko afite imyaka 90 y'amavuko. Ntatinya kuvuga ko kandi yagwanye intambara ya Shikaramu, intambara tuzi yabayeho kera cyane. Izi mpaka zombi zifite ishingiro, gusa nawe ndabizi ubwawe ujya ubyibaza cyane, cyangwa se ukaba warabibwiweho ariko ukabwirwa bituzuye cyangwa ibitari byo. Niyo mpamvu negereye mikoro kugira ngo tubirebe ibyerekeranye n'uyu musaza, tusasanure buri kamwe turebe niba ari umusaza koko cyangwa ari umusore. Ahangaha wageze ni kuri Kadamu TV, ni channel ibagezaho ibintu byinshi bitandukanye nk'ibyegeranyo nk'ibi ngibi, aho tubabwira amakuru y'ibyamamare tuzi hano mu Rwanda ndetse n'ubuzima